Dusome ijambo ry'Imana mu Bagalatiya, urwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya igice cya 1 umurongo wa 6. Ndatangazwa nuko mwimuye vuba mutyo mukareka wabahamagariye guhabwa ubuntu bwa Yesu Kristo mukaja ku bundi butumwa. Nyamara si ubundi ahubwo ni ikindi. Hariho abantu babahagarika imitima bagashaka kugoreka ubutumwa bwiza bwa Kristo. Ariko nihagira ubabwiriza ubutumwa butari ubwo twababwirije, ari twe cyangwa ndetse marayika uvuye mu ijuru, avumwe. Kuko nabanje kubivuga, nanone nongeye kubivuga nti niba umuntu ababwira ubutumwa budahura nubwo mwamenye mbere, avumwe. Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Nanone kandi ni wa mwanya mwiza wo kuganira namwe ijambo ry'Imana. Turagira ngo tuganire namwe hejuru y'ubutumwa bwiza bw'ukuri. Uriya iby'Imana nasanze byose ari ikintu kimwe. Bibiliya tubwira ngo haba Imana imwe, hakaba kwizera kumwe, hakaba itorero rimwe, hakaba umubatizo umwe, hakaba umwuka umwe, hakaba umwami umwe, hakaba ibyiringiro bimwe, hakaba n'ubutumwa bumwe. Bibiliya ivuze ngo hari ubutumwa bumwe, aha hantu tugomba kuhitondera cyane, kuko bigaragara ko ubundi butumwa bwose budahuye na burya butumwa bumwe buba ari ubutumwa bw'ibinyoma. Uyu munsi dushingiye ku ijambo ry'Imana, dushingiye ku kuri kw'ijambo ry'Imana, reka twibukiranye, twigishanye ubutumwa bumwe bushobora gutanga agakiza, bushobora gukiza umuntu. Pawulo abwiye Abagalatiya ati burya nigeze kuza kubabwira nababwira ngo ubu butumwa, ubu nibwo bubakijije, ubu nibwo bubahesheje umwuka, ubu nibwo butumye ibitangaza bikoreka muri mwe, ubu ngubu nibwo butumye muba abana b'Imana, ubu nibwo butumye muba abaragwa, ubu nibwo butumye muba abana ba Aburahamu, mukaba abana ba Siyoni iva mu ijuru. Ubu nibwo butumwa bubahaye umudendezo. Nihagira ubabwira ubundi butumwa butandukanye n'ubu butumwa mbabwiye, abikivume, azavuma. Iyo ni igihe yababwiraga ubutumwa. Noneho muri runo rwandiko aravuga ngo nongeye noneho kandi ko bibabwira. Nihagira ubabwira ubundi butumwa butandukanye n'ubu, kuko hari ubutumwa bumwe gusa, avuma, abikivume. Aha rero yarababwiye ngo ndimo ndatangazwa nuko murimo mwimura mutyo mukareka uwabahamagariye guhabwa ubuntu, mukareka ubutumwa bw'ubuntu, mukareka ku ikindi kintu cya pirate kitujuje ubuziranenge. Ubundi butumwa butari ubutumwa bw'ubuntu ni ubutumwa bwa pirate, ni ubutumwa sinzi izina. Yaravuze ngo si ubutumwa, si n'ubundi butumwa, ngo ni ikindi. Mu yandi magambo, ntabwo ubutumwa bwa mbere buhuje n'ubundi butumwa. Ubundi butumwa bwose ni ikindi kintu kibi, cyangiriza, cyonona, kidakiza. Aravuga ngo nubwo yoba marayika avuye mu ijuru, nubwo yobatwe, nubwo ho bundi muri twe akaboneka akavuga ubundi butumwa,
aha rero niho umuntu agomba kwitondera, icyitonderwa. Duhagurutse kuvuga ubutumwa, duhagurutse kwamamaza Yesu, duhagurutse kuvuga ubutumwa ku isi mu buryo butandukanye. Ubutumwa burimo burabwirizwa. Imana ishimwe ku butumwa bubwiriza, ariko ubutumwa ubwiriza ni ubuhe? Pawulo mu byakozwe n'intumwa igice cya 20 yavuze ubutumwa yahawe kandi agomba gusoza. Yaravuze ngo igice cya 20:24, ariko sinita ku bugingo bwanje ngo nibwire kuko ari ubw'agaciro kuri njye, kuko nkwiriye kurangiza urugendo rwanjye. Urugendo rwe ni imibereho yo kwizera kwe kuva akijijwe kugeza atabarutse. Ngomba kurangiza urugendo rwanje n'umurimo nahawe n'umwami Yesu. Umurimo yahawe n'umwami Yesu, umurimo yahawe n'umwami Yesu ni uwuhe? Ni umurimo w'ubutumwa bwiza. Aravuga ngo uwo guhamya ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Ubutumwa bwiza ni ubutumwa bw'ubuntu bw'Imana. Rero ubutumwa bwiza ni bumwe n'ubw'ubuntu bw'Imana. Yongeye kubwira kandi Abakorinto ku gice cya 15:1, arababwira ngo bene data, ndabamenyesha ubutumwa bwiza n'ababwirije, ubwo mwakiriye mukabukomereramo. Ubutumwa Abakorinto bakiriye bakabukomereramo kandi mugakizwa nabwo, kuko ubutumwa nizo mbaraga gusa Imana ifite zo gukiza abantu. Rero ubwirije umuntu ikintu kitari ubutumwa bwiza ntakizwa, arapfuba. Ubutumwa bwiza nibwo bukiza, ibindi bipfubya abantu bakabaho bitwa ko bakijijwe batarakijijwe. Niba mukomeza ubwo butumwa aribwo mukomeza, kuko nabubabwirije keretse mwarizereye ubusa. Bibiliya iratubwiye ngo ndabamenyesha ubutumwa n'ababwirije, ubwo mwakiriye mukabukomereramo. Nimba mubukomeza, ubwo ngubwo nimba aribwo mufite, nibwo butumwa ngiye kandi kububamenyesha. Narabubabwiye, ngiye kandi kububabwira. Ni ubuhe butumwa? Arababwira ngo muzi ko nabanje kubaha ibyo naje nahawe. Ubutumwa bwiza tuvuga bufite originalite, bufite inkomoko, bufite isoko bukomokamo ni ku Mana. Arababwira ngo ibyo nabahaye nibyo naje nahawe, ibyo nabigishije nibyo nahishuriwe. Sinabihimbye, sinabitekereje, sinabyihangiye, si ubuhanga bwanje. Ubutumwa bwiza si ibihanga, ubutumwa bwiza ni ihishurirwa ry'Imana. Arababwira ngo ubwo butumwa ni ubuhe? Arababwira ngo yuko Yesu Kristo yapfiriye ibyaha byacu kuko byari byaranditswe. Ni ukuvuga ngo ubutumwa ikintu cya mbere kibugize ni Yesu Kristo n'umurimo. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bw'ubuntu bw'Imana butubwira Yesu Kristo wapfiriye ibyaha byacu, kandi abipfira nk'uko byari byaranditswe mu isezerano rya kera. Kuko isezerano rya kera ryose riravuga ngo Yesu Kristo agomba kuza agapfira ibyaha byacu. Ubutumwa bwiza bukavuga ngo Yesu Kristo yarapfuye. Hariho Yesu Kristo wapfuye, noneho ikigaragaza kuko yapfuye, arahambwa, ariko anesha urupfu, anesha ikuzimu, anesha abadayimoni, arazuka, kandi azuka ku munsi wa gatatu kuko nanone byari byaranditswe, atangira kubonekera abantu. Ubwo nibwo butumwa nabamenyesheje Yesu Kristo wapfiriye ibyaha byacu, nabamenyesheje Yesu Kristo wahambwe, nabamenyesheje Yesu Kristo wazutse. Ubwo nibwo butumwa mugomba kumenya, nibwo mwizeye,
nibwo mugomba gukomereramo, nibwo mugomba gukomeza kugeza iteka ryose. Ubutumwa bwiza rero, ubusobanuro bwaho nibwo dushaka kuvuga, ariko tumenye kuko hari ubutumwa bumwe. Mu Baroma igice cya mbere umurongo wa 16 yaravuze ati, erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni, ntibunkoza isoni njyewe mpakaho. Kuko ubwo butumwa bwiza amaze kuvuga bw'ubuntu bw'Imana butubwira Yesu Kristo wabambwe akazuka, nizo mbaraga Imana ifite kugira ngo ikize abantu. Ntidukizwa n'ikindi, nta kindi kiguhesha agakiza, nta kindi gituma umuntu akizwa, nta kindi gituma umuntu yizera keretse abwirijwe ubutumwa bwiza. Ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, uwo ari we wese, mu moko yose. Amoko yarahaye icyo gihe icyayatandukanaga n'Abayuda n'Abagiriki. Abagiriki bari abandi bantu bose. Abo Bagiriki bashoboraga gukizwa n'ubutumwa bwiza, Abayuda bagakizwa n'ubutumwa bwiza. Ndetse ngo muri ubwo butumwa bwiza niko yavuze, kuko ngo muri bwo arimo gukiranuka kuva guhishurwa, gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa. Ni ukuvuga ngo muri ubwo butumwa ni naho umuntu ahishurirwa, akamenya gukiranuka kuva ku Mana kuri muri ubwo butumwa. Ubwo butumwa bukatubwira ko gukiranuka kuva ku Mana tuguheshwa no kwizera, kugakomezwa kandi no kwizera. Ntabwo rero gukiranuka kw'Imana gukomezwa natwe, tuguheshwa no kwizera kubwo kumva ubutumwa bwiza, kugakomezwa kandi no kwizera gusa. Nk'uko ibyanditswe bivuga ngo umukiranutsi waje azabeshwaho no kwizera. Duheshwa gukiranuka na Yesu Kristo kubwo kwizera ubutumwa bwiza, tukongera kandi tukabaho mu gukiranuka kubwo kwizera nanone kandi. Reka tuvuge ibintu bikurikira. Tugiye kuvuga ubutumwa bwiza ni iki, noneho tuvuge n'ubutumwa bwiza bw'ukuri. Ubutumwa bwiza, ijambo ubutumwa bwiza riva mu Kigiriki, mu ijambo ry'Ikigiriki evangelion. Evangelion ni iki? Evangelion ni ugutangaza Yesu Kristo, ni ugutangaza inkuru nziza ya Yesu Kristo wababajwe ku musaraba kugira ngo atange agakiza k'iteka ryose ku bantu. Atange agakiza k'iteka ryose ku buntu kandi ku bantu mu bwami bw'Imana. Ni ugutangaza Yesu Kristo wapfuye ku musaraba kugira ngo abe umuhesha w'agakiza k'iteka ryose ku buntu, agaha abantu bose kugira ngo babe mu bwami bw'Imana. Ni ugutangaza Yesu wapfuye agapfira ibyaha byacu kugira ngo ahe abantu agakiza k'iteka ryose kandi baje mu bwami bw'Imana. Uwo Yesu batangaza wapfuye ntiyapfuye gusa, kandi yarazutse, akaba yicaye iburyo bw'Imana Data mu ijuru mu cyubahiro, kandi akaba azagaruka. Ubutumwa bwiza ni inkuru nziza ivuga kuri Yesu Kristo, uwo ari we n'icyo yakoze, n'icyo byaduhaye. Uwo ari we ninde? Ni Imana. Uwo ari we ninde? Ni umuntu. Yesu niwe Mana. Imirimo y'intoke ze ni ijuru, niwe washizeho imfatiro z'isi, niwe waremye isi, ni nawe washizeho ijuru. Ibintu byose niwe ubiramira. Ni Imana itarema idashira, yicaye ku ntebe iteka ryose. Bibiliya irabivuga mu Baheburayo igice cya mbere umurongo wa 8 n'umurongo wa 10. Niyo Mana yagaragaye ifite umubiri, yaje mu isi kandi isi niwe wayirema. Iyo Mana
niyo kandi yambaye umubiri, ivuka inyura mu mugore, iragaragara mu isi yambaye umubiri kugira ngo haboneke igitambo, yemera gutanga amaraso yayo. Bibiri ikavuga ngo ibitambo n'amaturo ntiwabishatse, wandemeye umubiri wo gutanga, wo kubagwamo. Imana yose, Imana yo mu ijuru no mu isi, Imana yabayeho ijuru n'isi ritarashirwa, Imana idakeneye ko ibona aho ihagarara, yabayeho ijuru n'isi ritarabaho. Iyo Mana kuzura kwayo kose kwari mu mubiri wa Yesu Kristo. Niko Bibiri tubwira mu Bakolosayi igice cya 2 umurongo wa 10. Bibiri iratubwira ngo niyo Mana yacu, n'uwo Yesu dutegereje waducunguye, ngo dutegereje niwe Mana yacu ikomeye. Kumenya ko ari we Mana, ukamenya kandi kuko iyo Mana yabaye umuntu, ukamenya icyo yaje gukora, ko Yesu Kristo yapfuye kugira ngo aducungure, acungure abantu ibyaha, akabaha ubugingo buhoraho, akabaha gukiranuka, akabaha kuba abana b'Imana. Ubwo ni bwo butumwa bwiza. Kuko igihe Pawulo yandikiraga Abaroma ku gice cya 1 umurongo wa 4, yarababwiye ngo kandi bwerekanywe n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana mu buryo bw'umwuka wera, bigahamwa no kuzuka kwe, niwe Yesu Kristo umwami wacu. No kuvuga ngo ubutumwa bwiza bushingiye ku bintu bibiri. Yaravuze ngo uhere ku murongo wa 1, Pawulo imbata ya Yesu Kristo, wahamagariwe kuba intumwa kandi watoranirijwe ubutumwa bwiza bw'Imana. Ubutumwa bwiza bw'Imana ubwo yasezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi ba mu byanditswe byera. Ubwo butumwa rero buvuga ku murongo wa 3, buvuga iby'umwana wayo, uwo ni Yesu. Ubutumwa bwiza bushingiye kuri Yesu, wavutse mu buryo mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri. Aha ni ubumuntu bwe, yabaye umuntu, avuka mu rubyaro rwa Dawidi, avuka muri Mariya, ariko yarahozeho ari imbaraga z'umwuka wera zimutwikiriye. Noneho kandi aha ni ubumana bwe, werekanywe n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana. Ubushobozi bw'ubumana bwa Yesu Kristo bwagaragariye mu kuzuka, bwagaragariye mu kuzuka. Iki nico iri baza bita ko ari ibuye rikomeza imfuruka ry'ubukristo, nuko Imana ubwacu ariyo yadukijije. Abakristo benshi ntibazi ko Imana ariyo yadupfiriye. Abakristo benshi ntibazi kuko Imana ariyo yatwitangiye. Abakristo benshi ntibazi Imana ko ariyo yatugiriye neza, ariyo yaciye bugufi, ariyo yambaye umubiri. Ntibabizi, ntibaza basoma ijambo baryumve neza, ntibaza bamenya ijambo rivuga ngo si ugushidikanya ubwiru bw'Imana burakomeye. Imana kwerekanwa ari umuntu, ikagaragazwa mu isi, ikemezwa, ikongera igahabwa ubwiza. Ntibemera kuko Yesu Kristo wa wundi wavutse ariwe wari mu isi. Ariko mu gitabo cya Yohana igice cya 1 umurongo wa 10 haravuga ngo yari mu isi kandi niwe wayiremye. Abamarayika bose bagomba kuramya Yesu. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo yabaye Imana aba n'umuntu. Bibiri yatubwira ngo ntiyabonye yuko guhwana n'Imana ari ikintu cyo kugondirwa, yisiga ubusa. Nubwo ngo yabanje kugira kamera k'Imana, ntiyabonye yuko guhwana. Ni ukuvuga ngo Yesu mu kugaragarira mbere abantu, yabanje kugaragarira Isiraheli nk'Imana, agaragarira isi yose nk'Imana. Bukeye abagaragarira nk'umuntu, ariko umuntu muri we huzuye ubumana bwose. Kumenya Yesu wari we, ukamenya n'icyo yakoze, kuko ibyo nibyo bimuhesha, bimuha qualification, bimuha kuba kwiriye gucungura. Nuko yagombaga kuba Imana akaba n'umuntu. Umuntu ariko utarigeze akora icyaha, umuntu wageragejwe nkatwe, wabaye kimwe natwe, warusa natwe, ariko
ntiyigeze akora icyaha. Aha yambara umubiri uremwe n'umwuka wera utavuye mu gitaka, uremwe n'umwuka wera utavuye muri Mariya, utavuye muri Yosefu. Iyo usomye Bibiliya neza usanga Yesu nubwo yanyuze muri Mariya, Bibiliya zivuga ngo ntagira sekuru, ntagira se, ntagira nyina, ndetse ngo ntagira itangiriro ry'iminsi n'iherezo ry'iminsi. Iyo ni Bibiliya ibivuga mu Baheburayo igice cya 7:3, niko Bibiliya ivuga. Iravuga ngo ntagira itangiriro ry'iminsi, niwe Alpha na Omega, niwe tangiriro n'iherezo. Ni ukuvuga ngo itangira ry'ibintu byose bihera muri we, iherezo ry'ibintu byose biherera muri we. Niwe Alpha na Omega, niwe wa mbere n'uw'imperuka. Hirya ye nta wundi, ni Yesu. Uwo niwe tugomba kwizera. Ubutumwa bwiza rero ni uko, hirya y'ubwo nta bundi butumwa bubaho. Ubutumwa bwiza ni ugutangaza ubuntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana bwagaragajwe na Yesu Kristo, no kuza kwa Yesu Kristo tukabuheshwa no gupfa kwe. Rero navuze ubutumwa bwiza icyo ari cyo mu magambo 3. Ijambo rya mbere navuze ko ubutumwa bwiza bw'ukuri ari inkuru nziza ivuga kuri Yesu uwo ari we nk'Imana. Ubutumwa bwiza buvuga Yesu uwo ari we Imana n'umuntu, n'igikorwa yakoze cyo gucungura abantu mu byaha akabaha ubugingo buhoraho. Cyo ni icyambere. Cya kabiri, ubutumwa bwiza ni ugutangaza Yesu Kristo wababajwe ku musaraba kugira ngo ahe abantu agakiza k'iteka ryose ku buntu, ku bantu bose, kugira ngo babe abantu b'ubwami bw'Imana. Kandi uwo Yesu aho naciye akarongo ntiyapfuye gusa ngo atange ubugingo, yarazutse, ubu yicaye iburyo bw'Imana Data, azongera agaruke kwima ingoma ye iteka ryose mu buryo bugaragara. Icya gatatu navuze ngo ni ugutangaza ubuntu bw'Imana bwagaragaye mu rupfu rwa Yesu Kristo. Twaherewe mu gupfa kwa Yesu Kristo, agahambwa, akazuka, atsinze ibyaha, atsinze urupfu. Kuzuka kwa Yesu ni ugutsinda ibyaha n'urupfu no kwerekana ko tubabariwe ibyaha byose. Ibyo nibwo butumwa bwiza. Mu butumwa bwiza, ugiye kuvuga ubutumwa bwiza, ntukareke kuvuga ko Yesu ari Imana, kuko nta muntu wakizwa atamenye ko Yesu ari Imana. Ntukareke kuvuga ko Yesu yabaye umuntu. Ntukareke kuvuga ko Yesu atigeze akora icyaha na kimwe. Ntukareke kuvuga ko Yesu yazutse. Ntukareke kuvuga ko Yesu yaduhaye imigisha yo mu mwuka, irimo ubugingo, irimo ijuru, irimo gutsindishirizwa, kugirwa abana n'ibindi byinshi. Ntukareke kuvuga ko agakiza ari ubuntu. Ntukavuge ngo nutavuga ko agakiza ari ubuntu, nutavuga ko ibyo byose tubihabwa kubwo kwizera, nta butumwa bwiza mubyabuvuze. Ubwo nibwo butumwa bwiza bw'ukuri. Hirya y'ubwo ni ubutumwa bw'ibinyoma. Rero nagira ngo noneho kandi, kuko maze kubabwira ubutumwa bwiza bw'ukuri bumwe buvuga kuri Yesu gusa, nagira ngo mbabwire ubutumwa bw'ibinyoma nabwo. Pawulo yaravuze abwira Abakorinto, arababwira ngo igihe nazaga iwanyu nagambiriye kubabwira ngo Yesu, kubabwira kutagira ikindi mbabwira uretse kubabwira gusa Kristo wabambwe. Naje mfite intege nke mbabwira Kristo, yani magambo mbabwira uwo ari we, mbabwira uwo Kristo wabambwe. Nibyo nababwiye gusa. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza bushingiye kuri Yesu Kristo uwo ari we, n'icyo yakoze, n'ibyo yaduhaye, n'umurimo wavuyemo. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza butubwira Yesu Kristo n'umurimo yakoze, kandi ibyo byose byakomotse mu buntu bw'Imana, si ku mirimo yacu. Hariho ubutumwa bw'ubwoko bwinshi bw'ibinyoma, bw'ubwoko bwinshi buri hano hanze mubwiriza buri mu isi, kandi abantu benshi babukurikiye. Mumenye kuko ibinyoma abantu babikunda cyane kuruta ukuri. N'ubu nyine
nubwiriza ukuri abazagukurikira ni bake, ariko nuvuga ibinyoma ukavuga ibitari byo abantu bazagukurikira benshi cyane. Ubutumwa bw'ukuri n'ubu tumaze kuvuga kandi bwemezanywa n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ubutumwa butajyanirana n'ukuri kw'ijambo ry'Imana kweruye ni ubutumwa bw'ibinyoma. Ubutumwa bwose budafite inkomoko hano muri Bibiliya, butemezanywa n'uko ibyanditswe bivuga, ni ibinyoma. Ariko ukuri k'ubutumwa bwiza ni ukwanditsa. Pawulo wenyine yavuze ngo nihagira undi babwira ubundi butumwa abikivuga. Ubundi butumwa butari ubutumwa bw'ubuntu, butari ubutumwa buvuga kuri Yesu Kristo, butari ubutumwa buvuga icyo Yesu yakoze, butavuga agakiza ku buntu, butavuga icyo Imana yakoze, butavuga icyo Imana yakoze kikaduhesha imigisha yose, bikaduhesha umwuka wera, bikaduhesha zose, ni ubutumwa bw'ibinyoma. Ubutumwa bwa mbere bw'ibinyoma, ndavuga burindwi gusa nihuta. Ubutumwa bwa mbere bw'ibinyoma ni ubutumwa abantu bigisha abantu bavuga ko agakiza kazanwa n'imirimo myiza, kazanwa n'ibikorwa byiza. Aba bantu rero nzanababwira icyo bavuga n'icyo Bibiliya ibabwira. Aba bantu ni ubutumwa bavuga ko ushobora gukizwa n'imirimo myiza, niko bavuga. Ushobora gukizwa n'ibikorwa byiza. Ariko Bibiliya ivuga gute? Igisubizo cya Bibiliya kuri abo bantu bavuga ngo bakizwa n'imirimo myiza ni ukubabwira ngo Imana ntabwo muri Bibiliya tubwira ngo izafata imirimo myiza n'imibi ngo yashire ku gipimo k'umunzani, ngo nimara ngo arebe ibizaba biruta ibindi ngo ubone gukizwa. Ntabwo ariko Bibiliya ibitekereza. Abantu benshi mu mitekerereze yabo bazi Imana ngo ku maherezo yabo izafata imirimo myiza n'imirimo mibi yashire ku munzani, nirangiza ivuga ngo waragerageje imirimo myiza myinshi mu bwami bw'Imana, cyangwa ndakwemera kubw'ibyo. Ibyo ni ibinyoma. Gukiranuka ntigukorerwa, ntigutsindirwa. You cannot earn righteousness. Ntabwo gukiranuka wagukorera ngo ugutsindire uguhabwe kubw'imirimo myiza. Bibiliya iravuga ngo iyo Aburahamu aje gutsindishizwa n'imirimo yari kwirata, ariko ni mu kindi kibuga atari imbere y'Imana. Bibiliya iravuga ngo twakijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Icyo ni igisubizo cya Bibiliya. Ntibyavuye kuri twe, ntibyavuye ku mirimo yacu, hatagira uwirata. Abavuga kuko agakiza kazwa n'imirimo bose ni abavuga butumwa b'ibinyoma. Kabiri, ni abigisha kandi ko agakiza kabonwa no gukiranuka kwawe bwite. Mu yandi magambo baravuga ngo iko bavuga abo bantu, ushobora gukizwa no kuba uri umuntu mwiza, by being good person. Kuba uri imfura, hari ibintu bimwe bakubonamo uri imfura rwose, uri ingeso nziza. Ushobora gukizwa no kuba ngeso nziza. Kuba you can be saved because you are a good person. Bibiliya Bibiliya iravuga, irakusubiza ngo nta mukiranutsi n'umwe ubaho ugereranyije n'Imana. Ni ukuvuga ngo gukiranuka Imana yemera ni ugukiranuka kungana n'ukwayo. Ntiwakubona kubera uri imfura ugira. Turazi ko hari abantu beza benshi bagira ingeso nziza, bitonda, bifura, babayeho. Turabazi, turabibuka n'amazina twayavuga. Ariko ibyo ntibyabakiza. Ce n'est pas biblique. Ubagereranyije n'Imana, ubwo bufura bwabo no kwitonda kwabo ni ubushwambagara. Bibiliya iravuga ngo ntawe ukiranuka n'umwe, ntawe ushaka. Tugomba gukiranuka gute? Nk'uko Data wo mu ijuru akiranuka. Tugomba kuba bera gute? Nk'uko Data wo mu ijuru ari uwera. Tugomba kuba abantu beza gute? Kuko Imana ari nziza. Ariko biravuga ngo umwiza n'umwe ni Imana. Ni gute rero ushobora kugera kuri uko gukiranuka? Bibiliya iravuga ngo gukiranuka kwahishuwe, gukiranuka kw'Imana kudaheshwa
n'amategeko, kudaheshwa no kuba mwiza, uheshwa no kwizera Yesu Kristo. Noneho ubutumwa bwa gatatu bw'ibinyoma ni ubutumwa abantu babwira ngo urashobora gukizwa, agakiza wagahabwa kazanwa no kubahiriza no kugendera ku mategeko. Ariko Bibiliya iravuga, abo bantu baravuga ngo ushobora gukizwa no kubahiriza amategeko ukaba umukiranutsi, mbese ukubaha ibyo Imana yavuze byose de A a Z. Abo bantu cyane bakunda gukoresha icyanditswe bavuga ngo abashaka ubwiza n'icubahiro ngo bishakishe gukora neza badacogora. Ariko Bibiliya irabahakanira, irababwira ati nta ushobora kubahiriza amategeko mu buryo bwuzuye, ntibibaho, ntawe. Bibiliya yaravuze ngo amategeko, ijambo rya mbere yaraje kugira ngo akanwa kose kazibe. Ubu nyine imbere y'amategeko akanwa kose kuko ntawe uyubahiriza. N'ugerageje biravuga ngo uwishe rimwe aba yishe yose. Ikindi umenye ko amategeko atatangiwe kugira ngo ahabwe agakiza. Amategeko ndi yatangiwe kugira ngo amategeko si ubutumwa bwiza bwatanzwe kugira ngo uhabwe agakiza, ntiyatangiwe kugira ngo agucungure. Amategeko yaraje kugira ngo uhaguhishurire kuko uri umunyabyaha, ubimenye neza. Inshuro ya kane, hari abizera kuko agakiza ari umurage umuntu ashobora gukura mu muryango. Hari abantu rero bavuga ati twebwe sogokuru yarasengaga, na nyogokuru yarasengaga, na mama yarasengaga, twonsa amashereka arimo amasengesho. Imana yaradukijije kubera iyo mpamvu. Twavukiye muri environnement y'ubukristo. Ibyo hari byo bikwigisha ari ndangagaciro wiga, ariko ntaho Bibiliya itubwira kuko inkomoko y'agakiza ari ababyeyi bawe. Ababyeyi bawe bakeneye gukizwa, ndetse na Mariya wabyaye Yesu nawe yari akeneye umukiza, na Yosefu n'abandi bose, bariya bose baza Bibiliya yita ko ari ba sekuru kugira ngo mubashe gusobanukirwa, kandi batari sekuru wa Yesu. Bose uko bangana bakijwe na Yesu. Abrahamu yakijwe na Yesu, Dawudi yakijwe na Yesu, Mose yakijwe na Yesu, ba Eliya bakijwe na Yesu. Bose bazagezwa mu ijuru na Yesu, kuko ntawe uja kwa data atajanywe na Yesu. Abayuda bigeze kubwira Yesu ngo twigeze kuba imbata z'undi muntu, dufite Abrahamu niwe data. Arababwira ngo ukora ibyaha wese n'imbata y'icyaha. Umwana n'ababatura muzamubatutse ko, nimutabaturwa nabo muzaba muri imbata iteka ryose. Nta gakiza gakomoka, abana bakomoka, iyo abagakiza katangwaga n'umubyeyi Abrahamu, abana be bose bohawe agakiza. Ariko Yesu yaravuze ngo oya, keretse abafite kwizera nko kwa Abrahamu wizeye Imana gusa, abwiwe amagambo Imana ibimuhaniza no gukiranuka. Bibiliya rero irabahakanira, ibabwira ko ntabwo agakiza gashingiye ku miryango, tigashingiye ku basekuruza. Umuntu wese agomba kwizera ku giti cye, agomba kwakira Yesu. Bibiliya ivuga ngo abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Umuntu ahinduka umwana w'Imana kubwo kwizera, iyo abwirije ubutumwa ku giti cye atabikuye ku bandi. Ubutumwa bw'ibinyoma kandi ni ukuvuga ko agakiza kazanwa n'imigenzo y'idini. Bavuga ko ushobora gukizwa no kwifatanya n'abandi mu kubahiriza imigenzo y'idini. Hari abantu rero baje gusomera abandi misa cyangwa bakifatanya n'abandi muri misa, bakagira ibikorwa bakora batekereza kuko iyo migenzo y'idini izagira aho ibatwara. Imigenzo y'idini ntabwo ari isoko y'agakiza, ntabwo ari ubutumwa bwiza, ubwo ni ibinyoma. Bibiliya iravuga ngo oya, idini n'imigenzo y'idini ntitanga agakiza, keretse kuvuka ubwa kabiri, keretse umuvukano w'ukuri, keretse kugira right relationship n'Imana. Ibyo bitangwa n'agakiza gusa, ko kuba warabyawe n'Imana.
ni ukuvuga ngo ni gute duhagarara neza imbere y'Imana keretse twizeye. Bibiliya igaragaza neza ko nubwo waba ufite Aburahamu nka sogokuru, nubwo waba ukora imigenzo ukayisubiramo, iyo ari yo yose ntiyagukiza. Ubutumwa bw'ibinyoma mu nshuro ya 6, nubwo aba atekereza hejuru yo yivugurura, umuntu akivugurura akisubiraho akishashura akareka bimwe na bimwe, ndetse iki n'ibi nakoraga ndabiretse kugira ngo ngaragaze impinduka zifatika ziremereye. Naribaga ndetse kwiba, narabeshaga ndetse kubesha, nakora ibi n'ibi namwaga inzoga ndabiretse, ibyo byose ndabiretse. Mbese hakabaho icyo bita reformation, radical reformation, ugahinduka koko abantu bakavuga ngo nyanaka yarahindutse. Ibyo si byo bigukiza, nubwo ari byiza, nibwo bifite ubumaro, ariko si byo bigukiza. Impinduka zo mu rwego rwo hejuru zikabije mu myifato no mu bikorwa no mu myitwarire ntibiguha agakiza. Bibiliya iraguhakaniye, irakubwiye oya, urasabwa kuvuka ubwa kabiri, urasabwa kubyagwa n'Imana, urasabwa kubyagwa n'Umwuka Wera, urasabwa kubyagwa n'ijambo, urasabwa kumva ubutumwa bwiza. Bibiliya iravuga ngo abo babyawe n'Imana ntibabyawe n'ubushake bw'umuntu. Ntabwo ari amavugurura dukeneye. Ni byiza kugira impinduka, ariko nyuma y'agakiza, zivuye mu gakiza, zivuye mu Mwuka Wera, zivuye mu buntu bw'Imana, zitavuye mu byo wihangiye byawe. Bibiliya iravuga ngo abo ngabo mwebwe mwazawe n'imbuto itabora. Ni ukuvuga ngo impamvu tureka biriya byose ni uko tuba twaragabanye kamere n'Imana, tukaba twarabashije guhunga ibyonona byose bivuye kugabana kamere n'Imana. Ubutumwa bw'ibinyoma bwa nyuma ni abatekereza ko gakiza kazanwa n'ubumenyi bwo mu rwego rwo hejuru, kuba yarize cyane agasobanukirwa akamenya gucukumbura ibya hano ku isi, agatekereza ko byamuzanira agakiza. Ntibishoboka. Bibiliya iravuga ngo oya, Bibiliya iravuga oya, ubwenge bwa kimuntu n'ubuhanga bwa kimuntu icyo bumuzanira ni ukumwonona ubwiwe wenyine. Ntabwo rero ushobora gukizwa n'ubumenyi keretse ubumenyi buzanwa na Yesu. Bibiliya iravuga ngo ubu nibwo bugingo buhoraho, nuko mumenya Yesu Kristo. Menya Imana n'uwo yatumye, ubwo nibwo bumenyi. Pawulo yaravuze ngo kubw'uwo nahombye byose. Yavuze kumenya Yesu Kristo, avuga kuko ari bwo bumenyi bw'ikirenga cyo mu rwego rwo hejuru. Baza rero narize akazagira ngo none kwiga histoire no kwiga ekonomi na geography na filozofi no gucukumbura ibindi n'amategeko, akagira ngo ibyo ngibyo bimuhesha agakiza keretse kumenya Yesu Kristo. Ubwo kumenya Yesu Kristo ni ukumenya ukuri kuri we n'ibyo yakoze bikaba ibyawe. Ubumenyi bwo kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana kwarangizwa kuri ukakwakira ukaba kwawe, ukakemera ukaba ukwawe, nibwo bumenyi butuma umuntu akizwa ndetse yabugize ubu. Rero bene data, ubutumwa ni bumwe gusa n'isi no mu ijuru. Ubimenye neza, nibwo butumwa bumwe gusa bw'ubuntu bukiza abantu bose, kandi abantu bose bazacirwa urubanza n'ubwo butumwa bumwe bushingiye kuri Yesu Kristo. Bibiliya iravuga ngo Imana izacira imanza abantu bose, azabacira imanza ashingiye kuri Yesu. Ubutumwa bwiza ni byiza kubuvuga. Kubera iki? Kubera ko ari byiza kwamamaza ubutumwa bwiza. Niyo mbaraga y'Imana, niwo murimo twahawe. Ntabwo abantu bashobora gukizwa. Bakizwa bute batabweje ubutumwa bwiza? Nta buryo buhari bwo gukizwa, nta buryo buhari bwo gutangira ubugingo buhoraho, nta buryo buhari bwo kugabana umwuka w'Imana, nta buryo buhari bwo kuja mu ijuru ubutumwa bwiza bw'ukuri butabwije. Bene data, mugire umwete wo kubwiriza ubutumwa bwiza bumwe bw'ukuri, mwe kuvanga, mwe kwigana abandi bantu, mwe kwigana ibyo mwumvise. Murebe icyo Imana yahishuriye ba Pawulo, murebe icyo Imana yahishuriye ba Petero. Ni ubutumwa bw'ubuntu bw'Imana buvuga kuri Yesu Kristo n'icyo yakoze, n'ibyo Yesu Kristo yaduhaye mu gikorwa yakoze, niko icyo gikorwa gishobora kuduhindura. Bene data, mugire umugisha w'Imana, mwamamaza ubutumwa bwiza, niyo mbaraga z'Imana, kandi ni nawo murimo mukuru dufite. Imana ibaha umugisha, kandi Imana ibagirire neza.
amen.